Ubu ugiye mu mujyi downtown, hari iduka rihari ryitwa Moneji Store. Hari inkweto nziza cyane, zimwe z'imvaburayi zidatinya amazi ndetse n'imvura, za zindi uhanagura ukagira ngo zivuye mu iduka ako kanya. Hari imyenda noneho y'ubwoko bwose, inkweto z'ubwoko bwose. Icyo nagushishikariza nta nuko wava mu ibyo urimo. Iryo duka ushobora kurisanga hano mu mujyi, muri gare yo mu mujyi downtown, aho imodoka zijya Nyamirambo zisohokera, ukase ukuboko kw'ibumoso ku muryango wa gatatu. Moneji Store, tubahaye ikaze. Ujya ababyeyi basobye ngo duteye amafaranga. Uzi nyatwegewe ubukire mpagaze ubwo ngo turishite ngo twagabana. Dutoraga nka bitanu. Bitanu ni umwe nyine cyenyine. Kandi turi kugenda. Ni ukuri mugufi. Amategeko ko muri kumwe muri babiri, nta mumotari wemerewe kuza gutwara umuntu umwe. Nk'ubu ngubu turi kugenda turi babiri, nta mumotari ushobora kuza ngo agutware ansige cyangwa na niba dusanzwe turi babiri agomba guca akagenda. Naje ubukene bwawe ndetse namutera akadutwara. Icyo ni kimwe. Niba utoraga amafaranga turi kumwe, ubwo Imana iba yatugeneye turi babiri, nutoragura bitanu, 2 5 kuri 2 5. Reka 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 reka. Ugiye kumbwira ko urayatwara wenyine. Reka nkubwire amategeko ya mbere. Umuntu muremure yemerewe kurusha umuntu mugufi, kandi cyane cyo uri igikuri. Ni ibintu wibona nawe. Genda igikuri. Uri igikuri. Umva, ntuzabona umuntu yicisha bugufi uri mugufi. Ugire ngo kuba ndi mugufi ukubera ko muranicishije bugufi. Mwamuzamu. Iki si turayagabana. Tugabana iki ariko? Turayagabana. Tugabana iki nawe? Turayagabana. Turayagabana. Igikora nawe. Turayagabana. Turayagabana nawe uzabaza. Ndaguha 2 5 ariko. Umuntu mugufi nawe. Ntabwo nagana umuntu mugufi ngewe. Ngana umuntu muremure tungana. Nicisha bugufi. Wabona mbaye muremure. Ngo zamuka turebe, zamuka, zamuka se turebe. Umva, zamuka turebe. Nyine zamuka turebe. Zamuka uzamuke ndi ngurebe. Iki se? Agarara turebe ko nagusura. Urabona njye nari muremure. Nagushyira nagucisha bugufi we. Ariko se vipi zawe? Abantu bagufi ntabwo njye nawe twagabana. Ubigira wemere kuri ko mbanicishije bugufi. We bimeze bite? Kose mwaga muri gufi. Tubwire nawe. Nata umva ngo. Oya itonde kujya bijye wari. Umuntu mugufi araceceka. Mwe Wowe cyane kiri mugufi itonde banze. Tega amatwi. Iryo buye kumvikana. Umuremure nini? Muremure nini? Bake. Abanyarwanda twese turangana. Turangana gute se? Turareshya. Abanyarwanda twese turangana. Reka nkubwire ibintu ko. Ahubwo se mwe murota ku manywa y'ihanga. Wakize amatwi kumva ibyo tukubwiye. Twese turangana. Duturagwa amafaranga. Umuntu muremure n'umuntu mugufi ninde wayafata mbere cyangwa se wagabana n'umuntu mugufi? Amafaranga mwatoraguye se? Muyatoraguye. Tuyatoraguye. Nibyo ngibyo muri gupfa. None ubwo njye ndi kumva ari pasu pasu. Oya ntibishoboka. Ntibishoboka. Umuntu mugufiya ntabwo twagabana, ntabwo turayagabana. Tugabana ibindi. Ntabwo tugabana. Tugabana iki? Ntabwo tugabana. Ntabwo twagabana. Ibyanyu birananiye wa. Musigare. Ntabwo twagabana. Ntabwo twagabana. Abo ubundi reka mubaze ikibazo. Tugere ndeko tubiyatore no tuyagabane ubundi. Ariko se ubundi kurinda turwana. Rero twatoraguye amafaranga se.